Yes. Ese waba ukeneye umuntu ukuvugira amazina y'inka mu bukwe, ariwe bita umutahira? Ntugire ikibazo, hari n'uwakuyoborera ubukwe cyangwa se umuhango w'ubukwe mu rurimi rwa gakondo. Tubafitiye hano nimero mwaduhamagaraho mukadusanga: 0783717474 cyangwa se 0784843596. Murakoze, mugire ubukwe bwiza. Ndimboneza amakuza n'utabajyana y'imitima n'umushabizi washize Rwanda wari mu bukerere iki gisate amacumu cyane kandi ntambara ntangabezi bwahindura byose niroza cyose twarwungiza ntambara. Maze mubyeyi natumitse, murakoze, murakagira Imana, mukore kuri inkoni muyimere umugisha, kandi twabakora inka nziza cyane. Murakoze. Aka ndakarenza ku nshyushyu, nibigera mu nda birivangura, ibyivugo bagenda bisohora. Izivuga imuku imukwishwa n'urukundo zikumbura rutanga imfizi y'inyambi ibyara ikigarama. Ikigarama.